kwinjira muri kwirukanga cyane stories remere yarize dufite kuri uyu munsi ati kubera ko ngufite inda imeze nk'iya kasuku Atseru Rugangura amaze gupostinga uretse umve ko namaze gupostinga Atseru Rugangura amaze gupostinga uwitwa Rorenzo yandikaho ngo igihungu cyanje sha komeza utere imbere nshuti yanje akazi kagukomeze neza cyane ati in and safe eh ntago bikora uko twamenye dire systeme yaya yaya ni systeme RGBT none se namajwi ayumvise so kwanza duhera aho ngaho kwanza none kintu bigende neza umunyamakuru witwa Rorenzo na Eric Semuhungu ewana hasi hejuru ibintu ntabwo byoroshye bakubwira ngo we don't want peace hasi hejuru bro we don't want peace yes ni story yazamutse ku munsi w'ejo twagarutsanga mu kiganiro ariko nagabangaya bombi barageze icyo bayivugaho ni amafoto yasohotse ku mbuga nkoranyambaga ku munsi w'ejo ubwo witwa Semuhungu amara gushyira hanze ubutumwa yagiranye n'uwitwa Musanga Flakisia muzi nka Rorenzo ni muzi nda mama mumenyereho cyane noneho ikintu itangaje nuko Semuhungu atazi kwitwa Rorenzo urazi kwitwa Christian nanditse kuri Twitter yatwitinze ko yanditse ngo yabimenye nyuma ngo abantu bamubaje bamuhereza chat zo umuntu wabyanditse baramubwira ati ni Christian ubwumva ko ni inshuti ze za Semuhungu zayimuhaye abona ko n'uto ni wa muntu twari twabonye twari tuziranye so abakurikira social media cyangwa se abakurikiza imbuga baguye mu kantu cyangwa se babaye nk'abaguye mu kantu nyuma kubona ubutumwa bwa Semuhungu nyasangije bamukurikira burimo ibiganiro agiranye na Christian umunyamakuru akaba asanzwe amenyereye kuri Radio Rwanda n'ubutumwa Eric Semuhungu yagaragaje bwari buherekejwe n'amagambo avuga ko ngo uyu musore yari yaramuzengereje amusaba amafaranga n'urukundo undi amwima amatwi ni ibintu byatunguye benshi kumenya dore ko batari bazi ko aba bombi bafitanye umubano wihariye bigeze kuri uru rwego dore ko bazi ko nyine Christian ari umunyamakuru akamenya Semuhungu nk'umu host bisanzwe hanyuma Musanga Mfura Lorenzo ahakana yivuye inyuma ko ibyo gukundana na Eric Semuhungu gusa akemera ko yagiye amufasha mu bihe bitandukanye ariyo mu byo nyine mwagiye mwumva ko wonga muha amafaranga ava ko Semuhungu yashize gusa Semuhungu avuga ko yashize hanze ubutumwa yabandikiranye kuva mu mwaka wa 2019 biturutse ku gitekerezo uyu nguyu Rorenzo yaramaze gushyira ku mbuga nkoranyambaga ni ukuvuga ku rubuga rwa X agaragaza ko imyitwarire cyangwa se imbyino za Eric Semuhungu zidakwiye kugaragara muri stade amahoro n'ahantu hahurira abantu benshi cyangwa se hahurira abantu batandukanyemo abato n'abakuru ni igitekerezo yatanze nyuma y'umukino wahuje Gasogi United na Rayon Sports yarangiye Rayon Sports igitego kimwe ku busabwa bwa Gasogi wabereye muri stade amahoro ku itariki 21 z'ukwezi kwa cyenda mwaka wa 2024 wari wahujwe n'imyidagaduro gaduro dore ko Eric Semuhungu yari umwe mu bantu bahawe akazi ko gususurutsa bitabiriye uyu mukino igitekerezo cya Rorenzo cyababaje cyane Eric Semuhungu atungurwa no kubona umusore umuhungu yafashije ariwe ugiye gutangira kumwibasira ku mbuga nkoranyambaga amushaka kumwimisha akazi cyangwa se kwangiza image ye binyuze mu kiganiro bombi bahuriyemo ku rubuga rwa X no kuvuga space yabiye kuri urwo rubuga rwa X Lorenzo yasobanuye icyatumye atanga igitekerezo cye ndetse ahakana ibyo kwa kurukundo Eric Semuhungu ko yari yabitangaje mu butumwa yashyize hanze ku munsi w'ejo mu magambo ye Lorenzo avuga ko ngo yatanze igitekerezo nk'abandi bantu bose bakurikije ibyo yabonye abakongo bidakwiye kugaragara muri stade amahoro ndetse ngaticuza ibyo yatangaje ko igitekerezo kiragize kwa gikurikiye cyangwa se ko yashaka kukigezaho gusa ngo nta rundi rwango yabikoranye ahubwo cyagitekereza atanga abona kongi byo Eric Semuhungu akuriye muri stade bidakwiriye ko byagaragaye ahantu nka hariya mu ruhame gusemera ko byabira mu kabyiniro n'ahandi agiye atandukanye ariko muri stade apana na magambo yatangaje ndetse avuga ko ngo nta kibazo afitanye na Eric Semuhungu nta na kimwe ndetse katajya atajya yibasira abaryama nabo bahuje ibitsina atari ibintu bimuranga ati kandi avuga ko kwa amashusho abonye muri stade avuga ko ngo adakwiriye kuba yagaragara ahantu nka hariya dore ko ngo hari ababyeyi n'abantu bakuru cyangwa se abana ababyeyi bazanye abana babo kuri stade badakwiriye kubona ibintu biriya hanyuma ikindi kintu yavuze kuvuga yavuze kuvuga ko niba Eric Semuhungu asaka ko ubutumwa abusiba Rorenzo yemeye kuba yabusiba ibyo kitegezo cyatambutse cyangwa se ibyo yashakaga kumenyesha byarangiye ikindi kintu avuga ni uko Rorenzo avuga ko icyo kumwaka urukundo cyo atari ukuri ari ukumusebya kuko ngatekereza ko ari umunyantege nke yatabikoze agamije kugira ngo ndebe ko narakara nkazamusubiza cyangwa se nkacika intege atari ko arabizi ko ntababarizwa mu bujyanye na mu bantu bajyama n'abahuje ibitsina nk'umuntu w'umugabo ngiro ntabikora hari n'amagambo Rorenzo yatangaje ku munsi
CEO mu masani mugoroba ari Rorenzo akomeza avuga ko nta kibazo na kimwe yigeze agirana na Semuhungu ndetse n'ibigano bagiye bagirana kuri ubwo butumwa bagiye basakaza ku mbuga nkoranyambaga ari ibigano bisanzwe ajya mwandikira bitewe n'ubutumwa Eric Semuhungu acishaga kuri social media ze undi bikamushishikaza bikarangira amwandikiye hanyuma Eric Semuhungu akavuga iki Semuhungu avuga ko ibyo Rorenzo ajya mwandikira baganiriye bakagira naho bahuza bikagira naho umwe abwira undi ati wajunyoreza amashusho uri guteka cyangwa sukayungisha guteka ibingi binyine ayibona umuntu ateka n'uko avuga ati nabyigaranye nkabimenya bijya naho bahuza nyiro kajya baganira hari namajwi amazi gusohoka yumvikana mu Rorenzo nyina suza Semuhungu ngati waramutse ati meze bite ati nkunda amagambo koresha arimo amagambo yitwa akuvuga ngo yaya n'andi menshi ati ndabikunda cyane ati sundo wabikuye hehe ugira dictionnaire ubikuramo Hano bagabo nyine bagiye baganira hanyuma iki kiganiro nyine cyangwa se especially yabaye yo kubunga arimo abantu batandukanye barimo nka Oswaldo Swakim n'umunyamakuru wa Radio TV 10 yungu yarimo ababwira ati bya byiza mwiyunze mukareka gushirana hanze hagataho hatazasohoka n'ibindi birenze ibindi bitwabonye bikabangiriza isura cyangwa se bikagira icyo byangiza ku mirimo yanyu mukora isanzwe so ni nkuko byagenze kuri abangaba bombi Rorenzo nabwo yemera kubakundanye cyangwa se yashatse kumwakura urukundo hanyuma se mungu kavuga nabikoze ngamije kwihorera kumwereka ko adakwiriye kumenyera Semuhungu yamubwiye ko ngatamuha urukundo kubera ko ngo nimubate nk'agasuku byavugiye kuri space n'ingingo ikomeye cyane Semuhungu aravuga uti wowe Rorenzo ntago twakundana ati kubera ko ngufite inda imeze nk'iya kasuku je suis zo wa mipango